Ngaho tugiye gusakuza rero njye nawe duhangane. Kankore ibyo byacu. Nanjye ndaba mpekenya imyumbati kuko niyo tuzi dufite. Nawe ubundi ko banza uduteye inkunga nyine. Ndakibona, nanjye ndaguma nk'imyumbati. Twagiye aho, sakuza, sakwe sakwe, zenguka duhure. Anyuze munsi yawe se kubera ideni mufite? Okay, noneho wakisha bajya nkomeza bagisize sakwe sakwe, zenguka duhure. Igisubizo cya nyacyo ni ukanda. Wowe. Wanyuze kuri wese kubera ideni mufite. Duhure kandi ngufite ideni, imyumbati ikurura. Mwaduhaye mukadutera inkunga koko, ubu koko muzajya muri ino myumbati irura turi kubaca itwumbati. Basi mutubabarire pe. Natwe turabaha. Ni ukuri pe, mudutera inkunga. Nta kamera tugira, nta mashini tugira. Ibaze aho dufatisha record na tushe, nta mugira. Soma. Sinzi umwenda sakara kubera ubujiji bwawe. Ngwino neza wiki ko ntacyo nzi, ntacyo nzi. Gisubizo umutaka. Ubujiji bwawe. Nababwire sha. Bakira gisubizo none kibaye gishinga. Ni ukuvuga ngo nta kuntu amenya igisakuzo nirirwa mu twumbati, abandi birirwa mu gikoma. Harya igikoma cyavuga kibaho? Igikoma cy'imigati. Abandi birirwa bagaburira indi migati, nawe ngewe nirirwa ndi twumbati. Basi mwakabisaba twebwe koko. Basi basi, reba kuri nimero, reba kuri screen yawe hariho nimero ya telefone. Basi basi basi, watugure na kamera koko, ubu uzajya twumva ntabwo tubona kuri matushe. Mana we, mwatubabariye koko. Nimba usenya Imana ukaba wubaha Imana, wadukange subscribe. Ejo bundi nzagafata. Yego sha. Nanone. Nzagafata umushomano. Dufite impano, nuko ikibazo nyine turayigirira he? Abanyamakuru bino baduteye utwatsi, nta muntu sha. Abanyamakuru ni abagome kandi bazi ko bumvwa n'abantu benshi, ariko baje no kuduha interview mana. Ariko ntacyo, umunsi nagafashe umuntu wese nzamusupportinga muzamure. Ceceka. Ibyo ni byo, ariko nta kibazo, n'ubundi ndabizi ko umutinda ahora akenyetse. Muceceke. Nawe sakuza rero ikintu gisakuza. Ni ukuvuga ngo nyine Asa wahita kurya imyumbati kurya nk'ingurube. Ikibazo nyine cyariyo gahunda. Ni ukuvuga ngo umuturage w'ubu ni nk'imbwa n'inyama. Noneho twebwe niduhitamo gushaka inyama, izo mbwa zizizana. Abo banyamakuru banze kuduha interview, nitumara kugafata bazaza kudushaka tutakishyura. Uzaba ubirukanka, yirirwa birukanka inyuma ya Bruce Melody, ariko wasanga gitangiye nta n'umwe wamwirutseho. Natwe sha uzagafata wowe, ntangira subscribe gusa. Abo bantu badukoresheje isoni, natwe tubakoze isoni.